Duherukana Mbegeti na Gakuru bazana amafaranga yo guha animateri nka ruswa, nuko akayabafatana. Ese byaje kugenda gute? Ntucikwe. Sabye u Rwanda. Ariko mbaba. Karame muyo. Niba narakubwiye ngo urekane n'uriya musore koko, nibyo byatumye umara iminsi yose utavuga muri Burende? N'ukuntu kera se wagiraga imico myiza. Ariko muyo, mbona ibintu mukora twebwe rwose bakiri bato muduhemukira. Utese? Murabura kuduharurira inzira tukagenda ntacyo twishisha, none ni mwe. Nta nzira nzaharura ijya kwa Gatsimbanye. Sha, naramuka atadusabye imbabazi kandi apfukamye. None se mwe Uzaba ureba. mwazimusabye? Tumusaba imbabazi? Sha, nzahangana nawe. Ubu iyo nibutse ihene yanjye yatemwe, sha, iyo nyibutse ngira agahinda n'umujinya, sha. Ariko rero muyomba, ibi bizatuma twebwe tutabirimo tudashobora kwikorera ibyo twakagombye gukora. Aya, aya. Kandi nawe rwose ndabona atava ku izima. Muyo, ibyambayeho ibihiza nabonye ko mudukozeho pe. Ngo iki mbaba? Gatsimbanye yakugize ute ko umaze iminsi warakutse umutima? Uzi ko yansanganye n'ahabana akanuka ngo ndi indaya yo mu nkambi, agashaka ko nkubita abana akitambika. Awa, wajyaga ese ubundi ko wananiwe? Nakubwira ngo wabonye ngo ba sobukwe ngo b'umutima mwiza, urarizwa n'iki se? Ko ari wowe wabyikururira. Ese iriya myunyu waranguriye haba? Nayiranguriyeho abandi barangurira. Ndabona biri kuza da, aho ufunguriwe rwose ndabona hari icyo umaze kugeraho. Ese wa muteramwaku wanamukereye uza kwigwa azenguruka hano ngo niwe uzahagura nimuhateza cyamunara, ntaragaruka? Yabuzwa n'iki kugaruka se ko atari nawe wenyine? Wagize ngo ingaruka bizadutera ari wowe biturutseho tuzazikira? Binturukaho iki? Buri bariya bateramwaka bo mu nkambi banteje igihombo gusa. Bose ingaruka si bo bazinteye, si bo baziteye. Ese ko mbona wibyimbishije ara harya ngo natutse ngo za mafiyanse yawe? Nizere ko aribwo bwa mbere n'ubwa nyuma ukoze ikosa nka ririya papa. Kazibeshye kagaruka aha noneho urebe. Gutuka umukunzi wanjye. Amakonzi, amakonzi. Sha. Kandi urwango ukomeza kubiba mu rubyiruko. Rwango se. Nta gihe utazasarura intambara kandi tukabigenderamo twese. Ngo intambara? Narababwiye ngo nishaka izaba iy'isi yose nzayirwana nirwariza kandi nyitsinde. Niko mbege, murambwira ngo ntimuzongera? Ubwo se murumva mwahagarika gute bizinesi yanjye kandi hari n'imari yanjye? Buriya ariya majigabayiti yanjye yaheze mu kigo cyanyu, ubwo muzazana ryari? Erega mama Yesu, ubu twibaza ukuntu twinjiye muri ubu bucuruzi bwawe Rwose. butanemewe. Sinzi nkayo se. Nuko tuzanabuvamo, kandi no ku ishuri noneho batwirukana. Iyi batubwiye ngo tuzagaruka twasobanuye hariya amafaranga twayakuye kandi tukazana n'ababyeyi. Biteye iki? ubwoba. Muri utujiji gusa. Ubwo se mwebwe mwagiye kwa animateri muzi ko mugiye kumuha ruswa, mugenda mumusanga aho abantu bose babona? Reka da, reka. Mwumva mutari utujiji? Oya, ntabwo ariko byagenze. Twabaye tugihinguka ati ko mureba nk'ibijura, abakubise Gakuru Abakubise. amafaranga baguye hasi. Bahise batujyana mu biro bya diregiteri maze baduhatagura ibibazo tukajya dusubiza. Uti babahata ibibazo? Nizere ko mu byo mwasubije mutamvuze, niko nizere ko mutavuze ngo mama Yusufu ngo yadutumye kumucururiza urumogi, ngo ibiki n'ibiki mwaramvuze. Muceceke twumvikane, ndamubabwira kandi muramuzi cyane. Uyu yitwa Sabine, niwe watwaye umudari w'intara mu isiganwa ry'amagare. Ikindi twakongeraho ni uko Sabine ariwe mukobwa wenyine washoje aya marushanwa agasiga abagabo, akaba atuye mu nkambi ya Rwejuru. Reka tumubahe abasuhuze. Muraho neza, nishimiye kubabona. Ndabashimiye cyane ibikorwa byiza mugira muri iyi club yanyu. Umwaka ushize ubwo mwakinaga ikinamico mukanaririmba mu nkambi muvuga ku mahoro, nari mpari. Ese Mbegeta ari hehe? Sabi. Uratwihanganira, Begeti na Gakuru ni abantu b'ingenzi muri iyi club, ariko sinzi amakosa bakoze barabahana. Bishatse kuvuga ko hari abantu bashuka abana bakabagusha mu makosa. Byo nzi abantu bashuka abanyeshuri bariho da. Waba ushaka kuza muri club bakagushukara. Njyewe nanejejwe n'inkunga yo guharanira amahoro muri gutanga muri aka gace karimo inkambi ya Rwejuru, cyane ko karangwamo amakimbirane. Nanjye nanejejwe no kwifatanya namwe muri iki gikorwa rwose. Ubu si ubu koko abana waramamagarira iki koko? Ubu si umwitabe. Alo, alo. Ariko chérie, ubu koko ko warakaye cyane nanjye ukandakarira, kandi uzi ko biriya byo kugutuka ari papa wanjye wabikoze, kandi nanjye ubu bikaba byaranteranyije nawe, uragira ngo ngire gute? Chérie, rega ndacyashyira ubwenge ku gihe. Nibaza ihungabana nahuye naryo ryose niba rizanshiramo bikanyobera. Uribuka neza amagambo papa wawe yambwiye? None se chérie, kubiza ubugome bwa papa asanganywe, urumva byatuma tutongera kuvuga? Uzi ko mpamagaje indi nimero kugira ngo unyitabe? Cyakubwira ko nayo nari nyizi nkwitabye ku bushake. Sha, ukuntu nabonye urukundo rwacu aho rugeze, sha mbona rwose nzahuriramo n'ibibazo bikomeye cyane, ku buryo norohewe n'inzira nafashe yo gukunda urudashoboka pe. Oya mbaba, kameme ntabwo wacika intege. Icya mbere ni uko dukundana, kandi nitwe tuzahuza, nitwe tuzaba abahuza ba Rwejuru na Ruhiza. Sha birakomeye. Uzi ko batumvika sha. None se umva chérie. Ndakumva. Umva, none se ushaka kunyanga? Sha simbizi pe. None se mbege, Karame, mubona bazakomeza kubikurikirana? Cyane. Ye? Ariko mwarahemutse rwose. Mwarahemutse cyane. Murabona ngo ariya mafaranga mwagombaga guha animateri nayo aba ikibazo. Rwose mama Yesu, ndumva twareka kugukorera rwose, tukaguma muri club y'amahoro. Twakoze ibishoboka. Ikindi kandi mama Yusu, ejo tugomba gusubirayo mu kigo gusobanura inkomoko y'iki yariya mafaranga. Ye? Oya yemwe ba, muramenye ntimuzajyeyo, kuko nimujyayo bakabaza uko byagenze kose, ugasanga bamenye ko ncuruza urumogi na kanyanga, byadukoraho. Kandi rega namwe nuko namwe rwose ntabwo byabasiga, si ibyo yemwe ba? None se mama Yusu, ubwo twareka kujyayo ntibahita batwirukana mu kigo ako kanya, tukaba tuvuye mu ishuri, maze rero tureke kwiga ngo ni ukubera ngo guhisha ibanga. Yemwe ba, none ubwo muzi ko amashuri yanyu aruta ubuzima bwanjye mushaka gushyira muri gereza, kandi mubona mfite abana bato bangana namwe? Twe twabigenza ute? Ariko muzi n'ikindi, diregiteri umva yabwiye abapolisi ngo bakore iperereza bamenye niba ntawibwe amafaranga muri Ruhiza. Abapolisi? Yego. Yemwe ba, ariko ubwo rwose murashaka kumfungisha. Ejo ntimuzajyeyo, ndabinginze ntimuzajyeyo, sibyo mbege? Igarura amajwi y'amahoro Irwejuru na Ruhiza. Iperereza rya polisi rirakomeje ngo bamenye inkomoko y'amafaranga yazanywe na Gakuru na Mbegeti. Mama Yusufu w'ubwoba ni bwose, aba bana se bazamuvamo? Naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyanditswe na Bisangwa Nganji Benjamin. Abakecuru n'abasaza, yawe Nyiramubande we, Nyiramubande we.